Dore amafaranga, dore amafaranga ndayariye none. Dore amafaranga, dore amafaranga ndayariye none. Allo Zamu, umeze ute? Yego, umva, ndagira ngo untekere niba mabuja yaraje. Numvishe rwose ambwira ko yagiye mu cyaro. Yego. Umva, amafaranga nta kibazo, wowe unyinguriye ngende murebe ntari sibyo. Sawa, urakoze. Ndagiye guhita nza, ndaje, ndaje aka kanya, uretse gukinga ndaje, sibyo? Yego, sawa manager, kumpamagaye se wakagombye kujya uvugana na boss ra? Mbwira, ndakumva rero kagira inkuru. Ayo makuru se wayakuye ko nzi ko ari njye uba uyafite jyenyine? Numva nkubwire ukuntu gahunda zimeze, ariko njye nyine urangurira ka kantu. Bisaba kugira ngo ngurire, urumva? Noneho umva ikindi, ubu ngubu nyine mabuja yagiye hanze gusura ababyeyi be, urumva, iwabo hanze, urumva? Ubu nyine ngewe na boss ni twebwe duhari, ni twebwe kabisa tuyoboye. Umva nyine, urumva nyine ninjye uba uri guteka. Noneho amakuru, na wa mukozi wo mu rugo yagiye mu cyaro, kandi mama wararwaye. Mama wararwaye, urumva nyine, wa wundi wantekeraga nyine nkanywa icyayi mu gitondo, saa sita umuceri, nimugoroba imvange, ubu ninjye usigaye ubikurikirana ko boss yirirwa aryamye. Ubwo rero urumva nyine amakuru ndayafite afatika, wowe na boss mwakwisanzura. Ahubwo gira vuba uhita uza kundeba, ariko nyine nawe urabizi, uraza uyafite mu ntoki, urumva, ungurira nyine ka kantu kanjye, ni uko bimeze. Allo, allo Zamu. Mbwira, ndakumva. Yego. Ariko ye, ibaze umuzamu yakundanye na manager ye. Ubwo se aha ngwino nyine tu, ngwino, ariko uzu yazanye. Fata akamoto uze rwose, ubu ni ku muryango neza. Ndaje. Neza. Ndaje aka kanya, uretse Sawa. gukinga Sawa. ndaje. Ngwino. Sibyo? Nzajya nyabarya gake gakeya, reka. Umva, nzaguha n'urukundo maze yego, sawa. Ya! Dore amafaranga, dore amafaranga ndayariye noneho, ngo agiye kujya ampa n'urukundo we! Ya. Ye kapote, noneho ubu ngubu uriya murezi nava mu cyaro azasanga naratse ndi ku myangwe, ndi ku cyangwe. Bagiye kujya bayanga. Yega icyuki, yega icyuki, burasese ikiri kumbeshya mani. Oya, ariko ntago yambeshya, uriya nawe ni umunyediro kabisa. Abo mbanze Yewe na televiziyo. Niba utumva radiyo, ubanza urebe amakuru, urumva? Ngambwira ayo makuru di. Ibyo bintu bijyanye n'amakuru, maze twebwe twarabishyinguye uwo Ndashaka mwanda. karigeri, Uwo nta kintu mwanda nshaka. twarawushyinguye hano muri uru rugo, nta mwanda. We mwanda ariko. Ariko Abanyarwanda mwawe baje. Ibintu nk'ibyo. Umwanda, umwanda, umwanda. Serikeri nayo ni umwanda. Ngo by'amarikeri. Ntabwo musaba kanini, ni kabazo ka konyine. Muri uru rugo ntabwo hano bijya bihaba icyo. Nta byuma ari mu kabari. Muri firigo ushize arimo bisangamo. Umwanda twawukuyemo tukimara kumva ko bitujuje ubuziranenge. Ibice bitujuje ubuziranenge. Biriya byose wari Ntabwo none narumva. Yewe, abantu bazajya babatekera imitwe ngo nabwo. Reka nkubwire. Wowe wicara ahangaha. Uri amakarikari kanjye cyane ako kabo. Wumve, ahubwo wowe utaza gutuma ngusohorera mu gipangu hano. Ntabwo uzi n'iwawe, ni kwa boss. Kandi niba n'iwanyu uzi hano, umenye yuko Aho mbwira rero. Umenye yuko twebwe Ariko twahise- ndibutse uzi ko Ibyo byose hano ko babijyanye- ari i Kigali baziciye, no mu byaro baraziciye. Twebwe nta hantu hose, kuko twebwe Mbese iwacu ko zigiye? Bose twabisohoye tubijyana mu kimoteri, urumva? Wabyumvise neza, twabisutse mu kimoteri hahandi tumena imyanda. Iwacu ziracyahari. Kubera ko boss Hahandi yamenye kwa ko ari umwanda. hahandi twajyaga tujya kunywera kwa Kazungu. Ahubwo Nabonye zigera, ahubwo ningerayo ndahita mbwira ngende zitsimbe mu buriri. Ibyo ahubwo ako kanya. Yazishyira mu buriri. Bibiliya biri- Urabimbwiye mpita mbyibuka, nko ku wa kabiri nijoro Unabyibagiwe. nibwo namvishe ku itariki ya 2. Byararangiye ahubwo. Nibwo Wowe nabyumvishe bari kubivuga kuri radiyo, ariko ngica amatwi sinabimenya, ariko ubwo mbimenye. Byararangiye rero. Naho rero na karufuro nimba kari kero barazize. Ko karahari nta kibazo kabisa ko nakuzana. Cyaka kiranyishe. Ahubwo wowe uvuga uti karufuro kandi nako karufuro nyine. Mpamvu Ni ukuvuga ngo hano nibukaga ko njyewe rikeri umva nyine baziciye. hano nyine njyewe ibyo ngibyo byabaye umwanda, byaranacitse kuko ni ibintu bitera indwara abantu. Noneho ubwo ubanza wumva ariko na hano nanjye Kazungu ndamubwira bihishe banza kuko ubwo zibira. Sinajyaga nkwa rufuro Ariko nyine nywera karikeri none urumva ntabwo nyine ndanywera karufuro nahise ko wumva ibindi ngo babiciye. Ubwo Kazungu ndamubwira agenda abihishe kure. Akaninywera bose amakamwe iyo ngiye kuryama Ariko maze rero, kurya abantu nyine ubwo baraduhemukiye. bose ambwiye yarambwiye ati Se ibintu ubuyobozi burabizi ko banza untege baziciye. amatwi ariko kiduki dore yuko nawe utajya ugera nawe wajya amatwi yawe yarapfuye. Njyewe wumva ukuntu gahunda ya hano n'umurongo hano uteye bose wanjye iyo maze Bose kurya bose se naryamye arakubona. Nyine banza wumva ariko icyo wibaraguza. Bose araryamye arakubona. Ahubwo wowe reka nkubwire, njyewe ndakubwiye ngo iyo maze kurya wabyumvise neza. Kandi Nimugoroba. ibyo ngibyo Umva nyine bose angenera akantu kamwe urumva se Kameze- kugira ngo kameze- ntaza no kameze- gusinzira urumva se kugira ngo ntagire ibitotsi. Bose Nyine iyo maze ahubwo kugashyiramo kugira nka dutatu mpita nica, cyangwa oya. dutanu. Hariya kuri ya geto uharara nta na kamwe wanyweye kamwe konyine. Ubwo nyine nigomwa akarasiyo ka nimugoroba urumva se nigomwa akarasiyo ka nimugoroba ariko urabizi ko rinini kamwa urabizi ko rinini kandi ahubwo wowe ni nyine akadodora umuturage abaturage nta nubwo muzi no kuyinywa Ayayaya, urayibuza pe. wowe. Oya none se rega nibwo ngitangira kunywa Ubu nyine. za rufuro ubundi Urabona ni ko karikeri none ngo barabiciye. Urabona ko Nyine ntangiye turayoboka kuzana rufuro cyangwa tuyoboke igikoma none se Urabona ko tubigenze ntangiye gute? kubyibuha. Njye ngenda nifuza ko mabuja yaguma kuguma mu cyaro ndetse n'uriya mukozi urumva kuko ni ukuvuga ngo hano kwiziniyeri zirahari urumva. Urashaka kubyibuha wenyine. Urabona nyine ntameze neza reka ndanisanze. Mwene wanyu menye ko ari uruzingo agomba kubyibuha nawe nubwo yagiye mu cyaro agomba kugaruka. Buriya njyewe mabuja ntabwo tujya duhuza. Ni nawe ukaranga ibiryo. Nyine mabuja Nasi ntabwo tujya duhuza. Mabuja ntabwo tujya duhuza. Yamuganye kobuje ariko ndavuga cya kigoryi mukorana none se icyo ntabwo gikeneye kuri uretse koza amasahani nyine gusa nyine nawe Ndetse nagateka. Nyine kubirya arama nta kibazo. None se kandi. Erega ni n'inshingano ariko urumva ko twanakoranye iwacu urumva we na nubwo watangiye gutaha ariko njyewe reka mubwire. Kandi we ntabwo urata. Njyewe bosi niwe Dore duhuza. na nyoko ejo bundi yarampamagaye ariko kumbaza. Byose ni ibiki? Ariko mubwira ko ntaramenya aho uri. Muhamagaye mubwira aho uri. Ubu ko wakize. Wakagombye ahubwo we reka mubwire. Ndabivuga. Umva se. Cyaka niba uri mugurire mitsingi. Ngwino nkugire inama ariko. Ndabibwira mama wawe. Warakize dore waragagaye imyenda. Usigaye wambara iki? Ariko ni bosi kwambaka. Wahise ukanda akanyenyeri abantu mpamvu ufite n'amafaranga rero nanjye ubu ngiye kujya nsa n'amafaranga kubera ko mbana n'amafaranga n'abantu bafite amafaranga nanjye ubu ngubu ndabona nanjye ngiye kujya nsa n'amafaranga ninsubire iwacu mu cyaro basahita banyibagirwa ariko nyine urumva bose arabyima araryamye urumva rero namusanze mu buriri byawe tabihura neza bene ibya nyabyo kandi azi nawe urabikunda ibyo. Nicyo kintu mwemerera. Erega nawe uba wamfashe neza. Urumva Sinakubwiye ko ntabwo ukanza ukunda ariko. Ubwo se urumva nasangira na bose bikemera cya mbere nta n'ikintu ngira rega dore njyewe mba narumiye haraguru. Oya nta kibazo. Udufaranga mpampa nitwo nguramo ihene Uko nzagenda nzajya nguha Ni bose amafaranga. afite amafaranga Cyane. Uko nzagenda nzajya nyaguha.